Jasini onomeriaga enegruaridizamonde dienegorizafa esixieno boninatikland egrialarua vieyaviyadai enikite donomemisa sankona brisankolon tikate denometi tileho seklia enforiniagai inidiedo no paresh jila hor egrane no bin hiniste efezi wie egrande to precede non egran hirie egrafai nu vive de dante zinegroar iste preund intikte donomedie bezimana icubahiro we. Ariko icyo gihe twari mu buzutse dusenga, ndavuga ngo reka mbe kuwiherera nsenga Imana uwo munsi. Usengera mu murima? Mu murima, nicara iruhande rw'igiti, ndasenga ngo nsenge, numva amarira menshi, nahumura bigashira. Noneho mba nk'uwika ahantu hitse, ndarambye, ntangira gusenga, nkumva amarira menshi araje, ariko nkumva n'ibyishimo mu mutima, numva ngiye kuvuga ku zindi ku ndimi. Natangira kuvuga ngo "Mwami Yesu", nkaba numva haje ibirimi ngo de tipe sese kosimanda. Kuko iyo mbivuze gutyo, ndaraba numva nuzuye umwuka, numva ntangiye kuvuga ku ndimi, ndavuga ngo ndasaze, mpita ntora amakayi yanje, ndiruka, ndahunga. Imbaraga muri mu kubona zirimo gukora muri iyo minsi, harimo harakora ikintu kitari Umwuka Wera kandi gisa nawo. Iki kintu abantu mucyitondere. Yemwe bantu muteze amatwi iri jambo, mwitondere iki kintu kirimo kugira imbaraga cyo kwigana indimi z'umwuka umuntu atarabubatijwemo. Kuvuga ururimi rw'Umwuka Wera ni ukuvugana n'Imana. Bibiliya ngo ntabwo uba ubwira abantu, ahubwo uba ubwira Imana. Iyo usenga, ugasenga Imana uyisengera mu rurimi rwayo rw'Umwuka Wera yaguhaye, ni ukuvuga ngo uterura amagambo, ibyo uba uvuga mu mutima, mu byifuzo byawe, bizamuka ubyumva, unazi n'ibyo ari byo zose. Kwirukana abadayimoni bakava mu bantu, nasengeye barwaraga ibicuri barakira. Ariko kuki utari kumva ibyo ndi pilita kona sanga jinjika tropeti samongo nimeni nangala zaliwi hivo mewe siri edrome? Ukeneye amavuta. Ko ahantu n'ibintu bihishwe ahantu hiherereye. Kugira ngo umenye ko ari jye Uwiteka. Tutuminingandisa. Tola kode sirima. Elewasimarga, naho nashakaga. Ibi nibyo Uwiteka abwira wowe. Ntiwakire gusigwa. Erega kuba ukiriho, ugihumeka umwuka, uri umukandida. Nimucyandike aleluya bone kotenenaya. Iyo usomye mu gitabo cya Matayo 28 umurongo wa 2 ngo abirindura igitare, wagira ngo terata akicara. Mana ibirindura amadeni, Mana ibirindura ubushomeri, Mana ibirindura ubu. Iwacu ni heza, heza, mundeke ngende, heza, mundeke ngende, mundeke ngende, yari afite amahoro, mundeke ngende, yari afite amahoro. Wongere ubahe kwizera mu izina rya Yesu. Witeka Mana yacu, dusengeye abadiyasipora bose Mana aho bari, mu izina rya Yesu ubarambureho Mana ikiganza, ubiyereke Mwami. Muri aya masengesho turimo y'iminsi 118, kuri uyu munsi 29 turiho, turasenze mu izina rya Yesu Kirisito. Agenda avuga mu ndimi ribo sataka potokoyota ridatapa. Ariko abandi bana ni abanyamwuka vraiment. Kandi akajya areba ku ruhande nyine, akajya yongera akareba, sinzi uwamukandagiye, turankandagiye nyoko. Arangira ati ribobotikatokopa. Noneho mba confused.